azikubabwira turi burebere hamwe uburyo wakoza ibirahuri byawe neza. Turabanza nyine tubicishemo amazi kugira ngo icyo nkweremo nyine kivemo. Twebwe murabona ko twamereyemo ji cyangwa ibintu bifashe, cyangwa turabanza kusa nk'unyuguzamo, hanyuma ukajya ugerageza ugasa nk'ukubaho gahoro gahoro. Rero bimwe mu bituma ibirahure byacu byo mu ngo bisaza vuba ni ibyogesho twifashisha turimo turoza ibirahure byacu. Ariko ubungubu rero twebwe nta cyogesho turi gukoresha kugira ngo murabona ko gisa neza. Ariko ntabwo twakwibagirwa isabune, kuko isabune ni kimwe mu bintu bidufasha gukuramo umuhumuro w'icyabanje mbere. Isabune yacu rero usa nk'uyisiga ku ntoki zawe kugira ngo bigufashe mu kuza gukoramo mo imbere, hanyuma ugakoramo mo imbere ukojejemo isabune yawe, ugakoramo neza ukajyana hahandi ku munwa hanze umuntu aba yashyize umunwa wiwe, naho ugashyiraho isabune hanyuma no hasi gusa. Ubundi koza ukamaramo isabune rwose. Dore yuko abantu kenshi dukunze kwibagirwa tukoza twirukanka, kandi iki kintu ahari ikintu dushyira mu kanwa. Uko twogeje ikirahure cya mbere ni nako turi bwoze n'ikindi kirahure. Turabanza nyine tubanze tuse nk'abisiga isabune. Ntabwo ari byiza yuko wafata isabune ngo ukagira uku nguku, kuko ahangaha uza gusanga hari igihe isabune isa nk'ifasheho muri utu tuntu bitewe n'imiterere y'ikirahure, bikaza kukunanira kuza kubikuraho neza. Ariko twebwe niyo mpamvu dushaka ko ubanza ugasa nk'uyisiga ku ntoki, ubundi iyo ufite ku ntoki akaba ariyo ukomeza gusiga hose. Nk'uko iyo uri koza ibyombo bisanzwe bindi, naho wunyuguza n'ibirahuri byacu biraza kudusaba kuza kubyunyuguza. Kimwe mu bintu bijya bigora abantu ni uguhanagura ibirahuri. Ikirahure rero ibintu byiza burya ni ukugihanagura inyuma, usanga akenshi imbere dukunze kutabihanagura. Nako rwose niko bikwiye kugenda, kuko isuveseri ntabwo zijya zihanagura neza mo imbere mu birahuri. Witegereje neza kuri iki kirahuri cyacu, urabona ko hagiye hasigaraho utuntu tumeze nk'utwenda cyangwa twagiye dusa nk'utuvungukiraho mutwoya ku birahure byacu. Utu rero hari igihe usanga ugiye kwakira abashyitsi wawe mu rugo watubona rwose tukagutera isoni, dore yuko niyo bimaze iminsi ubona bidasa neza, cyangwa kwa kundi wenda uvuga ati reka neguhanagura hataza kujya utwo tuntu, ukavuga ngo reka nyubike nyitereke mu kabati. Hari ukuntu rero ucyubika aya mazi aba yagiye asigaramo imbere akagenda yishushanyaho ku birahuri. Tugiye kurebera hamwe rero uburyo ushobora gukuraho rwose uko gusa nabi. Nta kindi kintu rero ushobora kwifashisha, ushobora kwifashisha ifu y'ubugari cyangwa ifu y'akawunga cyangwa ifarini. Izo fu ushobora gukoresha kugira ngo ubashe guhanagura ikirahure cyawe gise neza utu tuntu uri kugenda ubona tuveho, cyangwa kwa kundi gitereka y'amazi agenda asa nk'ayishushanyaho hano ntaze kuza kujyamo. Ifu rero ntabwo turi bukenere ifu nyinshi rwose, mutanyumva mugasanga rwose mwashyizemo ifu nyinshi, uri bushyiremo agafu gakeya, nurangiza ufate twa duserviette twifashisha turi ku meza ugacishemo ukunguku
urangiza ucishe n'inyuma mpamvu udakoresha nyinshi ngira ngo umare bibona ko nifuni ko ucishamo akagaseruviyete kawe niko bigenda bivaho yafu igenda ishiramo ngira ngo ikirahure cyawe urakibona ko gisa neza kandi n'imbere wahanaguye naho wakozemo uri bujye guseka rwose abantu bawe udateye ipfunwe ndetse n'isoni z'ikirahure cyawe. Ibi ngibi rero binagufasha no gutuma ikirahure cyawe usanga kitaragiye gisaza vuba gisa nk'igikobuka ahubwo gifite isuku ndetse gihora kimeze nk'aho ari gishyashya gishashagirana. Ngira ngo murabyiboneye ko ari uburyo bwiza rwose bworoshye butagoye butavunanye rwose hahandi wajyaga utinya kuza gukora mu imbere mu kirahure cyawe ukahakora ukaza kwahanagura wajya gutereka ibirahure imbere y'abantu ntibigutere isoni bakabona yuko uri umudamu cyangwa umukobwa ugira isuku. Mwari kumwe nanjye Joel Lashanisa yari Do It, komeza kuryoherwa n'ikiganiro Chapa Chapa ari nako mukomeza kuduhereza ibitekerezo ku mbuga nkoranyambaga zacu mutubwira bimwe mu bitandukanye dushobora gukomeza kubagezaho no kuwa mbere utaha. Bye bye.